ngereraho cyo namwongereraho nuko hari ibyagizweho wenda bana n'amahugurwa n'ibindi byinshi bitandukanye naho yashyize itegeko ry'umurimbo 2019 kugira ngo itegeko rifite ubungubu rishya rya 2018 ukwezi kwa munani kugira ngo rero mwanya ukurikiyeho muranyemerera hari igihe twaberekaga abashyitsi hari abashyitsi baje kuza nyuma mureke nabo tubabereke basabe ibiyo rwose abasuhuze data rafemu abafatanyabikorwa nk'uko Louise yabivugaga abasuhuze hari amdani nawe uyu nawe abarizwa muri sendika yitwa ibe industrie et bâtiment yo muri kota Rwanda n'abubatsi ariko babaje gufatanya n'abanyamakuru kuko twese turi muri kota Rwanda hanyuma umwanya dukurikiyeho rero nk'uko mubizi muri 2015 inteko ya mbere inteko rusange yacu ya mbere twari twemeje amategeko ngenga ya Rwanda Media Union ngombwa ko binatewe n'uko unabyumva itegeko dufite ry'umurimo n'irishya hari ibyagombaga kuvugururwa kugira ngo mu nteko yacu uyu munsi tubibabwire mugire ibitekerezo mu bitangaho ndetse kandi wenda n'ibibazo bibaye bihari noneho tunabyemeze kugira ngo tube dufite amategeko ngenga avuguye binagendanye nyine n'itegeko ry'umurimo ntabwo turi bubitinde murabona ni paje nyinshi ntabwo nabisoma kandi ndabizi ko muba mufite akazi kenshi umwanya twihaye rwose ubwo baza kumurikira baze kwihutisha kugira ngo gahunda yacu igende neza ndabasomera iby'ingenzi nibyo ndi busome cyane cyane bimwe biratureba birimo nk'intego ari byo yagarutseho bize bireba n'imisanzu n'ibindi ariko ubundi intego zacu ni intego zigera mu icumi and secondly, I'm going to advocacy. Advocacy, I'm going to advocacy.
kugeraza tekinike mugenda kujya gukoresha azagira ngo zidufashe tumenye kuko mwana kuvuga ngo ntabwo ibyo turwana nawe ari focusing it's about talking and politics in the right if you are not going to what are you going to do to stay under the media dufite ibintu byinshi twatekereza ko bigiye kudufasha ari uto organization but now we are being used as rubber stamp now if a union becomes a rubber stamp can't we stop it before it becomes a rubber stamp so if you did it in video chaka biri mabuse wize ya mse kuchini cha cha contributions nibi I think we are not running out of money I'm afraid I'm not the only thing is to give us a proper vision and then we focus ichaka tatu na mungu ya kukontribute kwa tutarame ni chini kutumatia mwere kitika I think if you need to know sawa ichaka tatu mungu ya ya juko na usheru mabuse mungu ya kini ya kini ya kini ya because this is 2009 but you have not done anything you have done the first congress and this congress has elected people now it is 7 years the committee that was elected is not is, we don't know whether it is going or it is on mungie we feeling again mungumba it is the personal interest that is not and who else so mungu fashe tuwele we are all inclusive yes and as I can see you ibya gezweho ibyo duteganya n'ibindi byose kwako twebwe dukorera muri team ntabwo nari kuvuga ngo president niwe ujya kuvuga ibintu byose tuko tugenda tugabana imirimo bize rero kuba yateguye ibyo yababwiraga biteguye muri ubwo buryo ariko si ntibivuze ko tudafite ibyo twakoze hanyuma umwaka w'2013 yavuze ntabwo ari umwaka union yatangiye nibwo igitekerezo cyacu igitekerezo cyaje mu mwaka w'2013 mu mahugurwa yari yahuje twari twa yari yahuje abanyamakuru byoherejwe na Kotraf Rwanda tuza kuvuga tutari ko se ko twirwa tuvuga ngo wabajije ikibazo arahari so reka bimba sobanu ikibazo umuntu abaza ibintu yarageze akagenda atabonye n'ibisubizo ok urenda vuba wabajije ntihari wese bibiri na 2013 haza igitekerezo cyo kuba tuvuga tuti se wa mugari twirirwa tuvugira abandi ariko twebwe dufite ibibazo birutari ibyo nabo ngabo twirirwa tuvugira kubera ko byaragaragaraga pe ari amaradiyo twakoreraga n'itangazamakuru ibyo bibazo byari birimo nibwo rero twakomeje gushakisha uburyo no kubisobanurira abantu bamwe bakabyumva abandi nibo byumve hari n'abanyamakuru mwaganira kubwira ati ibyo nibyo abeshuro twariwe menshi mutubabarire ibintu by'amashyirahamwe y'abanyamakuru ntitugishaka kubyumva mubireke nubwo umuntu akubwiye gutyo nta nubwo umusubira inyuma uramurika ukajya gushaka undi gutyo gutyo nk'urwo rugendo twabanje gukora 2015 nibwo habaye inteko rusange ya mbere ubwo twavugaga tuti noneho ubwo tumaze kubona abantu bakeya nabwo twari abantu batageze no kuri 30 rero tutireka noneho tube dutangije union abandi bazagenda baziraho gahoro gahoro mu by'ukuri hari ikintu benshi abantu bajya birengagiza gukora sendika ntandi hantu kuri amafaranga ubu nta bintu tugira ntagomba bizi ibiro byacu ni mu mifuka hari n'ibintu tuba dukeneye biguprintinga ibintu nk'ibi byose nta mafaranga dufata mu mifuka yacu nta bije tugira iyo myaka rero abantu bari kuvuga yari kuva 2015 hari amahugurwa yagiyeho aha tumaze gukoresha amahugurwa ageze muri atatu aha ni abantu bicayemo hano bahuguwe na Rwanda Media Union bagire gute kugira ngo tujye tuvuga ari ibintu abantu babigaragaza aba ari abantu bahuguwe barahari amahugurwa ageze muri atatu tumaze gukora tumaze guhugura abanyamakuru bagera muri 56 n'abanyamakuru benshi ntabwo wavuga ngo abantu ngo ntacyo bakoze ngo ntacyo bagaragaje kuba umuntu yaje ahangaha ntibamubwire ngo twakoze ni ukugira ngo na wa mwanya tuba tuzi wanyu muba mukeneye nawo tubashe kugira ariko kubera ko mushaka ko tubabwire ko tubibabwire nabyo twasuye ibitangazamakuru tugana n'abayobozi b'ibitangazamakuru ibyo rero nabigarutseho mvuga nti turashimira byibuze abayobozi b'itangazamakuru bemeye no kutwakira bakumva n'intego yacu bakumva n'icyo tugamije ko icyo tugamije ni ukugira ngo umunyamakuru ahabwe agaciro ahabwe amasezerano y'akazi abashe kubona umushahara abashe kubona ubwiteganyirize nk'ibyo umugenzuzi w'umurimo yavugaga ibyo byose ariko nawe abibone atawe
umusaruro. Niba ugiye kureba umuyobozi w'igitangazamakuru ukavuga uti twebwe icyo tugamije ni ukugira ngo umunyamakuru umuhe ibyo agomba amategeko muteganyiriza, ariko nawe turahindukira natwe tukibwira, ariko natwe dutanga umusaruro kugira ngo bya bitangazamakuru byacu bibone n'icyo bibasha kuduhemba. Ibyo byose ni ibintu twaciye mu bitangazamakuru twaraganiriye, ariko icyo mbabwiza ukuri, ubukene buvugwa mu itangazamakuru buri muri Rwanda bitewe. Abavuga ngo barashaka kwikomera, nimwe muzayikomeze. Ntabwo ari abantu batatu, ntabwo ari batanu, ntabwo ari ikomite. Niba tuvuga ngo tugiye gupintinga sitati, tukavuga tuti musudire nyaboneka bitanu wize zana nanjye zana bitanu amafaranga, mwibwira ko hari ikindi se tugamije. Icyo tugamije ni ukugira ngo uyu munsi ibibazo biri muri uyu mwuga wacu, abazaza nyuma byibuze bazasange hari umurongo ifite, kandi bishobora no kudufasha natwe kugira ngo, ariko biranashoboka ko natwe ubwacu uyu munsi dushobora kubikora kandi bikatugirira akamaro. Bangahe se babikoze kandi bikabafasha? Ntibirirwa baduha ingero, baduha ingero z'abarimu, baduha ingero z'abasirikare, kuba baragiye bashyiraho ibigega bagashyiraho uburyo bwo gufatanya kuri wa mushahara wabo muto no gufatanya kugira ngo biteze imbere. Ntabwo abanyamakuru nubwo dutaka ubukene, ariko ntabwo ushobora kumbwira ngo washatse gutanga umusanzu byakunanira, ntabwo byakunanira kubera ko ufite icyo ugamije. Nibyo bintu twaratekeye tujye no kubiganiraho abo twari twarakoranye amahugurwa ushize. Tuvuga ku kintu cyitwa ikigega, ikigega tuvuga tuti n'ubundi biriho mwabyumvishe ejo bundi icyo bavugaga narabyibwimo yateye inkunga, ibyo byose ni ibihari, ariko natwe dushobora gukora ibyacu kandi bishobora kudufasha imbere, kuduteza imbere. Nimujya muri sitati ahangaha mubirebana n'inkomoko y'umutungo wa sendika n'ubucuruzi burebe, dushobora gukora ikintu tubyarira inyungu, dushobora gutanga uwo musanzu ejo tukavuga tuti dutanze umusanzu w'amafaranga yanaya, ariko tugiye gukora igikorwa iki n'iki. Niba twubatse hoteli se ntabwo uzatuzanira amafaranga? Ayo mafaranga nuza uguza ukaguza ibihumbi 500 muzagenda ugakora indaferi ku ruhande ishobora kukungukira, nawe ukaza ugakomeza umwuga wawe itangazamakuru, ariko ufite n'ikindi kintu uri gukora kikwinjiriza. Ariko abantu kubera kutabyumva no kumva ko abantu bose baba batekereza ko abantu bafite inyungu mu bintu runaka, iyo myaka yose tuyimaze twirukanka twandika proposal dufite muretse ariko Kayitare nuriye Kayitare Scovia biriya Kayitare Jean Baptiste Ntwari Scovi. Banganiriho Thomas Scovia Jean Baptiste Thomas Scovia Modesti Thomas Banganiriho Scovia Modeste William Mari William Jansi Mutesi Scovia Mari William